Babyeyi namwe bavandimwe muteraniye aha, turadutaramanye mwese, muze tuvuze impundu ziturwe Mpinga Nzima, zirakuru twese twamwimikiye, tumuteteshe ijoro rike, tumuririmbe bimunyure, tuvugikira kwezi cyicaro cy'abakobwa nka Rutagira umwanga, umwangavu wariboye, umutoni wa twese, uwize kwizana se mubiri wa Nzinga, utarushye nsigizire musani wabo. Iwanyu ku Gisagara nacyo amugoza, Inyarunyinya tureba nyinda, wasohora urubibi rw'igikakarubimbo ribanze, turikane ngombwa muzankubito, Nyabirambona Nyarusange, kwa Runihuza Motari, ruherwa no kubigera. Abashyitsi bahire kandi inshuti bavandimwe, imiryango ibyagije amariza, ndagira ngo mbasuhuze, mbifurize ikaze mu muryango. Nitwa Nkunze Rwanda Leonard, nkaho umusangiza w'imisango. Umuryango wantoranije nk'urwiru kuko nakuze ndi urwimo. Mbere yuko tuza kwijyanira mu yirara ruhavu tuyava hambavu, bavandimwe ntaveba, ndasaba utubanisha n'uwatubambiwe, we duhora dusaba ijabo ryo gukorera ijuru, ngo aturinde iby'ububa n'ibihindira mu ndiba y'isi, aturinde guhuzagurika, aduhe guhuza, tuze kurinda dusatira umusozo akitubereye maso. Bashyitsi n'abasangwa, tujye juru, tubanze dushima Imana. Turagushimiye Uwiteka Imana yacu, tugushimiye ko uri umukozi w'umuhanga wabanye natwe kuva kera kugeza n'uyu munsi, turabigushimiye. Tugushimiye umunsi mwiza watwongereye kubaho, habwa icyubahiro. Tukweretse ibirori biri muri uyu muryango, ubane natwe. Turamagana kirogo iyo ari yose mu izina rya Yesu. Imbaraga zawe ziboneka aha hantu kugira ngo ibyishimo umuryango wateguye bigerweho kubw'imbaraga zawe. Urakoze kuza kubana natwe mu izina ryawe Yesu Kirisito, amen. Reka amashyi menshi cyane tuyabangira burukatsa dushimira Imana, hanyuma twongere twicare. Murakoze cyane. Mubyeyi Safari nabo mwagendanye, ndagira ngo mbasuhuze. Nitwa Nkunze Rwanda Leonard, nk'umusangiza w'imisango, amambere nshoza ntabivuze. Aha rero mu rugo rw'umubyeyi Mporanyimana Jean Baptiste, duteranijwe no gushima Imana ku migisha yaduhaye. Umugisha wa mbere ni urukiryi ruzima rw'ibaruka ngo n'abakobwa. Umugisha wa kabiri ni mu buhinzi, twabibye amasaka aragona aragondora, igihe kigeze aratabura azinga inyaga, igihe kigeze arazingura amena ibigombyi, turagesa turahura, twavunye inzovu turi mu dusongero, ubu ibigega birabogaboga, ibindi nabyo birabogoza. Kandi ukurikije ibyicaro wicayemo, urabona ko iwacu atari ukwiteza tumba n'inzagayaga, ahubwo iwacu ni bugibwa. Ndasaba abari aha bahuza ibiganza babanze bagushimire. Muhuze ibiganza tubanze tumushimire. Uri intore, mbaye nanjye intore ngo ntabwo naguhitaho. Maze rero mbere yo kugira ngo nakire Safari, unyarukire muri Kagondo babwire batereke mu rukano, batebuke ntibaze guteba. Safari. Muraho. Uraho? Muraho, ni amahoro. Urakomeye? Ndakomeye. Nabo mwagendanye muraho? Ni impamo. Mwabonye se mugeri n'amahoro? Ni ukuri, Uwiteka Rugira Rurema yabigenje neza, tuhageze amahoro. Ye. Nanagize ngo mwafashe ibikingi n'aha mwagabanye. Yewe, ugira ngo se si nkabyo? Mwamaze kutugeramo mwagabanye? Oya, kandi ugira ngo twagabana se tutarabisabira uburenganzira, ku iteka ari mwe muturema inkokora? Impamvu nabonye igihe cyo gutangira igitaramo Mpore. mbona muratinze, ngira ngo mwabanje kugabana. Yewe, ugira ngo se umusare wari kudutwara ubwato bwagize gutya ku munota wa nyuma wo kugira uko bubigenza kutari kwiza, niyo mpamvu twatebye, ariko ni umuhanga. Iyo umenyesha se nkaguhereza abasare banjye. Wahora n'iki ko n'ibi byuma by'abazungu dukoresha nabyo byagezeho bikantenguha, ariko nyakugira Imana. Iwanyu se abazungu babagezemo? Ndavuga ibyuma by'abazungu. Babibakwiragijemo. Babikora bari iyo ngiyo. Ngaho banza ugejura, ibindi uraza kubimbwira, mbanze nguramutse. Ubwo ari wowe ubivuze, reka mbikore. Igira hino duhurire aho nahisemo ndamukiriza abaje bangana. Wabona yenda nza kumenya impamvu. Uraho neza, Safa? Uraho, mubyeyi Jacques. Yesu ashimwe. Yesu ahimbazwe. Tuguhaye ikaze. Murakoze. Kandi wisanga urahasanga ifura nkawe, urahasanga abasaza bafite uruhanga ruharaze neza, uhasanga ababyeyi bazi kubingira, uhasange n'abakobwa bazi kujya mu rubohero, bazi gutereka amata ku ruhimbi. Yego. Iwanyu se imvura iragwa? Iragwa na nimugoroba nabonye katonyanze, maze katugera ku ahantu izimya ivumbi, ariko kandi nabonye n'inaha musa n'abayiteguye. Rero dusanze mu muryango wa Jean. Nkore kandi. Ntabwo twakiriza abantu amagambo, reka asabe muriranye ngo bakureho urukoma maze tukwakire. Ubwo mu kanya numazara kuza gusoma, uraza kutubwira Yego. urugendo wagize, tubwire n'inkomyi tuze kuyimenya, yenda tuyifatanyirize hamwe kwishakira igisubizo. Murakoze. Yego. Ngaho amambere rero wabanje Rugira byose yabihurijemo. Yego. Ngaho gira uko twinywere. Jacques we. Karame. Ariko kuva na kera rwose ingingo yawe ni imwe, ntujya uhindura. Ugira urutoki ariko ukagira n'urutoki. Babe hafi, ba hafi ukomere, ndabona. Twaye. Ngaho rero genda uhine uruti. Yego. Hina uruti, abana bagutwaze, mukanya tuze kuganira, kandi n'abo mwagendanye babanyuremo, ariko ntibabanyuzemo ijisho. Urakoze. Nk'uko umuhungu wanjye abivuze, udusanze mu muryango wa Murimana Jean. Ni umuryango mugari ufite ababyeyi, ukagira abana, ukagira inka, ukagira ibigega. Rero dusanze mu gitaramo twari turi kurebera hamwe uburyo twamenyera abana amarezi. Kugira ngo batazasomesha ibaruwa, kandi abana bari bari guhigira imbere y'ababyeyi, bahiga yuko bazaba abagabo kandi bazazana amanota meza. Rero utaramutyo, kuko Umunyarwanda yaravuze ngo intero usanze nyir'urugo atera niyo wikiriza, utaza kurenga muri icyo gitaramo tukakurengura, kandi iwacu turengura umupira. Mpore rwose. Ngaho rero iri kubanda, ngaho ribanze, tuguteze yombi, urakoze. Ndagira ngo abo twagendanye babanze bakunshimirire, nanjye n'igihe juru ntaje gutera impagarara, ahubwo mpagaze kubera kugukeza iteka. Safa, buretse. Mpore nyakugira Imana. Numvise ugira uti abo mwagendanye babanze bahuze ibiganza bashimire. Ye. Amashyi ndayumvise, ariko numva amashyi y'abagabo. Iwanyu si buringanire mwabusize iyo? Oya, ni ukuri nazo zirahari. Ndavuga impundu niyo birimbye igitaramo cyabaye urukatsa kikarimba kikaba urwakakazi, impundu zivuga urwunge. Ahubwo nabonaga bagihuze gato bitewe n'icyo nawe wabonye, ariko ubundi nagira ngo niba ntacyo bitwaye nkomeze. Ariko di umubyeyi Jacques aragira ati za mpundu n'amashyi byasigaye hakurya ngaho ni mu Jacques we. Karame, karame. Biracyaza, biracyaza, ntacyo bitwaye, ariko kandi nagira ngo nti ni impamo mwakoze kuva tugeze aha, twavunyishije amarembo arugururwa, dore ko iwanyu ari bugibwa, maze abashinzwe kwakira abashyitsi banyu, ndavuga aba bakobwa b'imbavu ndende n'aba basore beza, baratwakira batwereka ibyicaro. Turabashimiye rero kubw'umuco mutoza abana, kandi kuva na kera na kare muri imfura n'impamo. Hanyuma rero ntisi ibyicaro mwaduhaye gusa, muranatwakiriye, muduha icyo gutsirika icyaka cyari kimaze kutubana icyorezo, dore ko urugendo rwari rubaye rurerure. Ariko kandi nagira ngo mbanze nisegure, maze mbabwire ngo mutubabarire, igihe mwari mwadutumiye mu gitaramo ku isaha mwadutumiriyeho siyo tuhagereye. Ndagira ngo mubanze nyabuneka mubyeyi Jacques mutubabarire kuko twatinze kubageraho. Hanyuma nitumara kumva iby'icyo turakomeza. Safa. Mpore kandi. Kudusanze se mu Buganza? Yego. Mbere yo kugira ngo tumenye inzitizi yabaye mu rugendo, ubundi mukomoka he? Tuje duturuka mu Bwanacyambwe, ariyo Gasabo y'ubu. Njye nabo turi kumwe muri uyu mujishi. Gasabo yiduha n'imbibi. Ye, mu Bwanacyambwe. Hanyuma rero kuva na kera Ubuganza bwaganzaga Ubwanacyambwe, n'ubundi kuva na kera na kare turagenderana, ariko Ushatse kuvuga ngo imbabazi zacu ziganze ibyaha byanyu, ibyaha bibure haboneke imbabazi. Icyo ubajije ni igisubizo. Ngaho rero jya mbere. Niba kunshimira. Imbabazi zo turazihorana. Murakoze rero mubyeyi. Umuryango wa Hiranaja nje mpagarariye rero wambwiye ngo ningera aha ngo mbaramutse, nimara kubaramutsa ngo ariko kandi mbasabe mwigire juru, maze mbashyikirize intango yampaye ngo ningera mu muryango wa Mporanyimana Jean Baptiste ngo sinzi imbokoboko gusa. Iyo ntango kugira ngo ngereho ni ukurinda ko mpaguruka. Yewe, ndagukeza iteka. Gira hino sha, gira hino dukeze umubyeyi Jacques. Uwo mwana se nukomoka Urukigi, Jacques? Oya, uyu mwana ni umwari w'iwacu. Umwari w'iwacu uzira umwanda, agafata umweyo mu gitondo, ni umuherezi wacu. Ariko Safa, Mpore kandi. Komera ukatujyana mu gitaramo. Banza uramutse umubyeyi sha, nako akuramutse. Ubu ndamutswe n'umwana? Oya, muramutse. Urabona narabyaye nabi kugira ngo ndamutswe n'umwana uraho mwiza? Muramutse. Ruhiye. Wamfura we, muramutse. Urakomeye? Erega iteka iyo umuntu akeza agira n'ibikeza keza, ariko kandi Ariko iyo uretse nakugeze mbanze imbere. niramukiriza umwana, genda gake. Rero uyu mukobwa umurebye ntabwo waba utunuje umubeya. Umusigaye tugeze ikongorwa. Abasare bari aha, nizere ko atari impumyi. Akirasha, genda ugakubeho urugondo ngaho. Maze rero ukimirane, sigare nganira na so. Oya, ureka mbanze ngukeze nyakubyara, mbanze ngushyikirize iyi ntango agendere rimwe. Ese rero nta mwikorezi mugira? Wowe iwacu turabagira bikoreye, ariko bazigejeje aha tugira abahereza. Uyu ni umuhereza. Okay. Iki ni ikibindi, ni intango umubyeyi Hirana yampaye ngo ningera aha mbanze nkigushyikirize, ni intwererano. Ariko kandi ntabwo tubatwerera kuko tubarusha ibintu, ahubwo ahari ibintu bijya mu bindi. Nimunyakirire nyakugira Imana. Mbere yo kuyakira, ni iya rwanza ki? Ni intwererano. Ni intwererano? Ye. Ni ukuri, ngaho nshyikirize. Iyi ni intwererano? Ni impamo, ariko mushimire mwokagira inka mwe, intwererano yakiriwe. Nese Safari? Impore kandi. Ni ukusigaho ngenza. Gusa Ni ukusigaho ngenza. Hari umwanditsi wigeze kwandika, babandi bandika baragera aho hasi barandika ngo biracyaza, kuko mwari mwabimpereye uburenganzira mubyeyi. Wagira ngo ubanze wezwe. None se nagira nte? Ubu se nari kuvuga ayandi mfite ibicumuro? Ndabanza kubyikiza, maze nimbagiriraho umugisha mukatubabarira nk'umuryango, ubundi dutarame gitore. Murakagira Imana. Uragira utuje gusaba imbabazi? Naje muri byombi, naje mu Z'icyaha n'impamo cy'umuhungu wawe yakoze. Ye. Ese iwanyu mwateye ishoti imandwa? Cyane. Mwasingiriye umusaraba? Ni impamo y'Imana. Muri make mwarababariwe? Ni impamo. None se ko Bibiliya ivuga ngo nyuma y'imbabazi nta rundi rubanza, Mpore. kandi mwumva mwarababariwe, ubwo muragira ngo twebwe tujye hejuru y'amaraso ya Yesu tubeze ibyo Yesu atabejeje? Hari ibicumuro tugira, niyo mpamvu Yesu yaje ku musaraba kugira ngo abanyabyaha bababarirwe nk'uko bivuga. Ariko kandi hari umuco nyarwanda, niwo naje ndimo. Hanyuma ku isabato cyangwa ku cyumweru iyo tugiye mu rusengero tuba tugiye kwihana, ariko kandi ubu ndimo kwihanira mu muryango, niko ijambo rivuga ngo mwene so nimugirana ikibazo, ukibuka ufite ituro, ukibuka ko hari uwo mufitanye ikibazo. Muri make wageze mu rusengero. Ngo jya ubanza ujye ku ruhande wigorore, hanyuma ubone gutanga ituro ryawe, nibwo rizemerwa. Muri make wageze mu rusengero. Mpore. Uri gusaba imbabazi, barakubwira ngo banza ujye kwa Ja ubasabe imbabazi. Oya, ni ubupfura bw'umuryango n'umutimanama. Nagize ngo mwabibwirijwe n'urusengero. Ni impamo, ntago twakora ibyo. Ni wa muco wuje ubupfura, kandi ni cya gihango imiryango yombi ifitanye cyo kudahemukirana, nicyo naje kugira ngo nsabire imbabazi. Safa, wivunika. Ye. Nimba hari ikintu Imana yaduhayeho umugisha, imbabazi turazigira. Mpore kandi. Ntabwo twakwima imbabazi kandi uje utugana. Ariko umuryango, nubwo ari njye ndi ku ruhembe uyu munsi, ntabwo ari njye jyenyine, ndi kumwe n'ifura, nkagira na ba nyirasenge b'abana. Ariko ndagira ngo mbanze negere se wabo ambwire. Mubyeyi, uriya muryango icyo baje basaba imbabazi z'icyaha umuhungu wabo yabakoze, ariko baza basaba imbabazi. Imbabazi tuzibahe? Murakoze cyane, mubyeyi Safa, uraho? Muraho, ni amahoro, nyakugira Imana. Nkurikije uko nakomeje kubatega amatwi, ijambo uhereyeho ni ijambo n'umwami wacu watwejesheje amaraso ye yaravuze ngo: "Hahirwa abanyembabazi, kuko aribo bazazigirirwa." Amina. Imbabazi murazikwiye. Safa. Mpore kandi. Ntabwo najya kure y'ibyo umubyeyi yavuze. Mpore. Imbabazi zo turazihorana kandi twiteguye kuziha abaje bose batugana bazisaba. Kagira Imana. Muri make, imbabazi muzihawe. Murakoze, iki ni ikiru. Ye, ni ikiru, ariko kandi n'aka kabaruwa yambwiye ngo nimumara kumwemerera ko mumubabariye, ngo hari n'urupapuro ruri muri iyo envelope ngo yabandikiye, ngo narwo muze kurusoma mwitonze. Murakagira Imana. Harimo ibindi byaha se mutihaniye? Oya, harimo urupapuro rwanditse neza. Okay. Hari ababyeyi hano, hari umubyeyi wabyerijwe ubunyakiriye. Uraza kumenyera ikirimo, ubwo tuze kubisoma. Mubyeyi rero, reka ngenze umugongo. Ngaho genda. Simbatera Uhere uruti. umugongo. Yego. Ntago nabigira kubw'imbabazi mungiriye. Nyuma y'imbabazi rero nta rundi rubanza. Ni ukuri. Mumaze iminsi musenga. Dusenga ubudasiba, ariko Muracyagira n'abaririmbyi? Ayo yo turayashoje. Muracyagira n'abaririmbyi? Yego. Numvise impundu zo ari urwanaga, ibyo turabishima. Muri ba baririmbyi mwagenda, hari n'umwe mwagendanye se nibura ngo asusurutse iki gitaramo? Ah, ntago uyu munsi twabagendanye. Bitewe n'impamvu. N'impamvu. Nta kibazo. Hanyuma rero, ubundi aha tugezeho ni umwanya wo gutamika intambyi, tukizihira ibirindiro, abana bakikina amatavu. Aha iwacu twasobetse imigashi, twatanaza ibiramvu, dukiranura indoha, dusobanura indekwe n'uruyange. Ubwo rero data yaguhaye imbabazi, ni igihe cyiza cyo gutarama. Murabizi, uretse icyo cyasha cyari cyabayemo, ubundi byacu namwe ni urujya n'uruza nk'umuyira w'intozi. Ni impamo ya Mungu. Data arambwiye ngo rero nuterura intero uterara ikiriziyo. Kandi dawe, hari umubyeyi tuza kujya guha igikoma, yabyaye, abyara abana babiri impanga, babaha amazina kwa muganga kubera ko iterambere rigeze. Umwe ni Nshunguye Igihe, undi bamwita ku Bitubangura. Turaza kumenya igikoma hanyuma. Murakoze, munama name neza. Nk'uko nabisobanuye mbere nkigira ejuru ngo nterure ijambo mvuge, duturutse mu muryango wa Hirana Jean, ukomoka cyangwa se utuye muri Gasabo mu Bwanacyambwe, aho bita Kibagabaga, kandi tuje turi intumwa z'umuryango w'uwo mubyeyi. Ndagira ngo rero ubwo mbagireho umugisha, ubwo mumpaye umwanya ngo nanone mvuge irindi, ngire ngo tuze gutarama, ariko mbanje kubabwira n'iri ngiri ry'umuryango. Irya mbere ryari ryo kubamenyesha yuko abana bacu bakoze amakosa, mwakoze kutubabarira, ariko mbagiriyeho umugisha mwanyemerera izindi gahunda zikurikiyeho mukazikora mbabwiye. Nagira ngo noneho uyu mwana twahoze tuvuga, kandi wacu kandi wanyu, umwana wanyu, noneho njye mu muco nyirizina, maze tumusabe umuryango ku mugaragaro. Ni mubinyemerera, murakagira Imana. Ko twaguhaye umwanya, wowe seruka uko waje. Mpore. Kandi umuhungu wacu ni umuhungu ugeze igihe cyo kubaka urugo. Twarabibonye na mbere. N'ubundi twari tuzi ko tuzagana umuryango, ariko ubwiza buhwanye no kwisiga amata byaye amavuta. Rero murakoze cyane. Mungu wacu ni umuhungu w'imfura cyane, uretse amakosa y'abana, ariko yatojwe gitore. Rero twaje mu muryango tubagana, tuje kubasaba umukobwa wanyu mubyeyi witwa Uwizeyimana Sandrine, ariko kandi tukamusabira. Dore uko ngana uko sinjye wisabira, ndi intumwa y'umuryango, ariko tukamusabira umuhungu witwa Jean Baptiste Jean Marie Vianney Hirana, akaba umuhungu wa Hirana Jean. Uwo niwe muhungu dushaka gusabira, tuje gusabira umukobwa wanyu, maze tubagiriyeho umugisha kandi tukaba duciye bugufi cyane. Ni ukuri mukabona bikwiye, mudushyingire umukobwa wanyu, tubabere abakwe, maze umuco, ubupfura bubaranga bikomere, bisugire, bisagambe, kandi dukomeze dusobeke amaboko. Murakagira Imana. Urakoze cyane. Uragira uti ndagenzwa no gusabira umuhungu umugeni. Ni impamo. Burya rero iwacu mu muryango umuhungu twebwe tumusanga mu cyiciro cy'abahungu bagumiwe. Ese nawe niko ameze? Oya, ni umusore rwose. Harya ugize Ariko ati igituma mwita umuhungu nagira ngo ngisobanure. Igituma tumwita umuhungu, iwacu tubita abahungu bombi, ariko twagera ahandi tugasobanura tukagira ikigero, nta n'abahungu tugira. Niko gusa hari igihe kanyisoba nkanjye, dore intege zimaze kuba inteja wamfura we. Dore ubwo uwamambere ubwo duherukanye, urabona ko imisatsi itari ibiri, none yabaye ibiri, cyokora ntizaba itatu. Ushatse kuvuga ngo ngewe nkurasubira ubwana? Mwebwe se mubyeyi? Oya, ndavuga ki mwebwe se ugira ngo sindimo kugukesha? Wivunika. Uwo mwana w'umusore Sabira, Yego. harya wagize ati yitwa? Yitwa Hirana Jean Marie Vianney. Hirana JMV. Ye. None se JMV ko muziho imbaduko, Mpore. yaje kubereka ba mwana? Oya. Ntabwo yaberetse ba mwana. Ushaka kuvuga ngo amenya byinshi, ariko hari ibyo mumumenyera. Ni impamo, ni nako umuryango wacu uri. Muri make mwamumenye ba mwana, mumumenyera kwa sebukwe no kwa nyirabukwe. Ni impamo, ni wo muco w'iwacu. Yego. Rero burya natwe ntabwo twanga abaje kudusaba, kuko Imana yaraduhaye. Hino uruti mu bwere. Mpore kandi niba kunshimirire orororo ayiwe, kugira ngo se Urakoze cyane. Utera ugira uti umuryango uragenzwa no gusaba umugeni. Safa, iwanyu se haracyari abaranga? Ubwo ndagira ngo menye aho mera njya kuguhakirwa. Abaranga ntago babura, nakubwiye ko twikwije mu muco, uretse igicumuro cyadusatira tugashiduka cyaje, ariko ntitunacyifuza cyo gatsindwa, ariko tugira abaranga. Okay, murakoze cyane. Reka burya rero umwana ntabwo ari uwanjye gusa. Mpore. Reka njye kwa ba se wabo. Wabona mu muryango wanyu hari uwacumuyemo, babanze nabyo mbanze mbimenye. Murakoze. Nakomeje kwitegereza uriya muryango, ndetse ntekereza cyane ku byo Mwaganiraga nk'uko mwakomeje kubyumva, mwumvishe ko hakomeje kwiganzamo ijambo ryo gusaba imbabazi. Ngewe muri uriya muryango hari umugabo wambaye amarinete murimo mureba hariya inyuma. Uriya mugabo twagiranye ikibazo gikomeye cyane. Namusanze hariya ku Kimironko aho bita Goropima, ari kumwe n'abandi bagabo babiri ntabonyemo hano mu gitaramo, ariko basa n'abashinzwe umutekano wo ku muhanda. Barahandaza na ya modoka nari ntwaye ipakiye amata, muzi ko nababwiye ko yaje kugira ikibazo, ntabwo twayagejeje aho yari agiye. Numva rero jyewe rwose ibyo bintu bimbangamiye. Murakoze. Safa. Mpore kandi. Ubwo nuyisanga muri za mbabazi mwasabaga n'ibyo birimo, turakomeza dutarame. Yewe, wigeze kumbwira ati iyi ni iyibikora byose, ndikiriza nti burya n'ibyo navugaga nabyo birimo. Okay, urakoze. Byarejejwe byose mu mbabazi twatanze, n'ibyo birimo. Rero ndagira ngo mbere yo kugira ngo njye kugwakirwa kwa ba nyirasenge, Mpore kandi. Mukangiza uti ntabwo ari ubwa mbere dusabanye. Ni impamo. Dusanzwe duhana inka, tugahana abageni, tugashyingirana. Ubu narinzi ko ijambo mu kanya ugiye guterura ari iryo kunyereka abana twagushyingiye mbere. None ati ndagenzwa no gusaba undi mugeni. Wabanje ukanyereka abo nagushyingiye mbere, nkamenya inkongoro ureresha abana izo arizo. Urakoze. Yewe, ugira ngo se nayoze nkubwira ngo intege zimaze kuba intege, ugira ngo ndakubeshya? Kari kanyisobye, ariko mwigire ijuru sha, mwigire ijuru. Mubyeyi Jacques, rero iyo nje ngana umuryango sinatinyuka kugenda njyenyine. Wa mugani, abo mwanshyingiye mu gihe gitambutse ni benshi, ariko reka nagendanye n'aba. Ariko kandi mwigire hino sha, muze dukeze, dore mwavuye iwanyu mujya iwanyu. Jacques we. Karame. Muhagarare mutya, muhagarare mutya. Gira hino hano nawe. Mubyeyi Jacques rero, muherutse kudushyingira, ariko wabwira ababyeyi bakaza bakabakira. Reka sabe barumuna babo baze Ukabona uko mubakire. baramutse. Ntureba se? Nimunyura imbere hano sha. Nimubakire. Ngaho reka mbaramutse. Muraho? Baramutse, uranabakumbuye. Muraho neza. Hanyuma rero uyu mu myaka 15 ishize niwe mwadushyingiye, hanyuma uyu ni uw'ejo bundi 2022, ijisho rya mukuru. Ngaho reba maze. Safa, waretse kuvunika ko abana nababonye? Ahubwo ndababonye, nibaza ikibazo kimwe. Nkure. Ko abana batishimye. Uzi impamvu se? Impamvu bati barishimye, ahubwo bageze Cyangwa iwacu. nuko wari wabikoreje. Dore uyu yageze iwacu tumwita Musabwasoni kubera ukuntu agira isoni, ariko umugore niwe ugira isoni. Hanyuma uyu rero we yitwa Mukamusoni. Ye. Abana banjye se Impamvu rero mpore. ni iyihe mpamvu babujije kubingira? Ariko niba ubireba neza barabingiye. Mubashakira ibyicaro. Oya se kandi. None se ubabujije kujya iwabo? Oya, nagira ngo babanze babaramutse batya, hanyuma tuganire, baze ku Bafite ibindi bintu byawe bakubikiye. Oya, ni ukuri. Ngaho mukimirane, musube mu byicaro. Reka rero mugerere kwa nyirasenge Nimunshimire umubyeyi. w'umwana. Mushimire umubyeyi Jacques, ariko urakagira Imana n'amafaranga makuru. Reka nkugere kwa nyirasenge Safa. Mpore kandi. Wari uzi se ko ubuhake budaturutse imbere buca ikirago? Ndabizi. Ngareka nkugerereyo. Mpakirwa nyakugira Imana, ninyura inganji nkacyura ubuhake, nanjye nzagutereka. Muraho neza. Nyine kubera uyu muryango ubumwe dutuye dufitanye nabo, none rero ku bw'ibyo rwose ngewe ndi nyirasenge w'umukobwa, ariko ku bw'ibyo rero ntabwo tumwimana, ahubwo nanjye ndamutanze nka nyirasenge. Impundu zivuga urwunge mwafura mwe. Safa. Mpore kandi. Nta kindi narenzaho, mu izina ryanjye bwite no mu izina rya Ja Njurije Impuha. Nibongere bakunshimirire. Mubyeyi Jacques rero, ku mugaragaro na kera na kare muduhiga muri byinshi, ariko n'ubundi ubupfura dusanganywe bw'umuryango tugira n'ubwo tubigiraho, muri imfura cyane rwose. Yigirira hino hano. Ndagira ngo mbashimire, ntange ikibindi cyo gushimira kubwo bupfura muhorana iteka iyo tuje tubagana tukahatambuka gitore kandi tukagenda twishimye. Safa. More. Rwose uze gutarama ntacyo bitwaye. Musaha kubere wikwiriye guvunika. Mubyeyi rero, nagira ngo nshimire umuryango mugari, iri ni ishimwe ry'umuryango. Yego, rya nyirasenge. Urashaka kujya mu bitugu se? Kera na kare nyirasenge w'umwana niwe umutoza umuco n'ubupfura, ndagira ngo muryakire mugerereyo. Ni impamo. Uwanga gutenguha atuma mukuru. Mwanyemerera umugeni nkareka kubashimira. Iri ni ishimwe rya banyirasenge. Muri kubero Rugondo. Hanyuma kandi iyi ntango nayo ni intango isaba umugeni cyangwa se yo kubashimira ko munyemereye umugeni, murakagira Imana. Muri make ni ya base wabo. Cyangwa ni ituro? Oya, ntabwo ari ituro. Ni intwererano. Oya. Ni intango yo kubashimira ko base wabo ko bamenye amarezi. Ni impamo. Okay. Hanyuma rero ndabashimiye, ariko kandi niba mubinyemereye nkiraha ntago nateye impagarara, ahubwo mpagaze imbere yanyu. Umugeni twemeye ko hari. Yego. Ngaho musabe. Niba mubinyemereye nagira ngo ibiteganywa n'umuco ndetse n'umuryango. Yego. Mbitange ku mugaragaro. Yego. Aho ndahaguruka ngejuru. Kanze nkwegere twisubirire hahandi njye nakirira baje bangana. Mubyeyi Jacques rero ndacyagukeza, ariko ngira nti ni impamo kubw'ubupfura, urukundo, urugwiro n'ubwuzu mbafitiye. Ese waretse guhinura utisha ese arahinura utuhari? Si ibyo se, maze ntibikongere. Mubyeyi Jacques rero, yego, ndagira ngo mbashyikirize inkwano za mbere. Bakayita Iyi ni cyozi cyogera inka. Cyogera inka. Ni impamo. Yewe. Sigenda yonyine, uretse gato. Hanyuma ndayiheta rugori. Yego. Rugori rw'ababyeyi. Urugori rw'ababyeyi. Ntigenda yonyine, nimunshyikirize. Ngaho. Nyumvira. Ziravumera. Amashyi menshi umwuka agira inka. Mubyeyi Jacques kandi ndacyagukeza. Iyi bayita imfashamwahizi, ariko mu Kinyarwanda cyuje umuco n'ubupfura ni nanjoro. Yego. Abayita ayandi mazina sinzi iyo bayavana, ariko ni munyakiriri nako. Iyi ngiyi ni iyahira ubwatsi Ni iyahira bw'izikiri ubwatsi. mu ruhongore. Ni impamo. Nyakirira yombi. Ye, hanyuma rero kandi ntago nazanye ikibumbiro iwanyu mu gitaramo, ariko inka zikenera iyo zimaze kurisha ubwatsi, zikenera n'ikibumbiro kugira ngo Kise ni icya zigubwe neza. Ni icya kizungu. Oya, ntabwo ari ikibumbiro, ni urucishirizo. Munyakirije. Kuko ntabwo nazana ikibumbiro mu gitaramo iwanyu. Mubyeyi rero hano hari n'igicuba. Yego. Ntabwo ikibumbiro cyagenda cyonyine kidafite igicuba cyo kudahira. Ye, tsiburaho uwo murishyo n'umurya w'inanga bijyanye. Jean Marie nabo bari kumwe, imirimo murimo muyisubike, museruke mu gitaramo, museruke kigabo. Ndabona abasore bambaye neza impuzankano bitwaje ibishyimbo. Yego DJ we. Ye, mukomeze. Iyi nzira ni iyanyu, niyo nshaka ko muhagararamo. Iyi nzira niyo yanyu. Ndagira ngo mwigire imbere. Aho iyo nzira ni iyanyu. Mukora umurongo neza noneho. Nanjye mudakikwa wa Rwatangabo ante amatsiko. Turabwira Jean Marie bafashe inkoni. Azambwira umukwe ntajya n'inkoni kwa Steve, ko keretse atabaye. Bagufashe inkoni nkubwire, nibagufashe inkoni. Tera intambwe ugira kabiri, ugire data data umusuhuza kuramutse. Ngaho genda. Kare kose tumenya ko ari we ntibajyaga kugora safari n'izina ry'Imana. Ese burya ni wowe? So ruhame genda tsindagira ubutaka. Aramubabaza cyane. Data akuramutsa guhesha umugisha wa kibyeyi. Amashyi muyabangira burukatsa umukwe wacu Jean Marie Vianney Hirana batazira Irene. Maze urambure ibiganza usuhuza ziriya mfura zose bakuramutse n'amashyi menshi cyane n'impundu. Yego rata. Namwe rero oroshya gato DJ tujyanirane mukeze ubuhake bwashimwe, musuhuze umuryango n'ibiganza byanyu, ikiganza cy'iburyo ikindi kimeze gifata inshyimbo tutica style twahisemo. Yego rata. Irene DJ tugende gake gake. Data Jacques n'imfura bicaranye arambwiye ngo uhereye none ntabwo uri umukwe gusa, ahubwo uri umwana mu muryango. N'ikimenyimenyi umuryango ugiye gufata ibyemezo, igitekerezo cyawe kizaba icya mbere. Bati baguha ipeti rya generali mu rukundo. Mushimire generali Jean Marie mu rukundo. Ariko unyemere twijyanire, shyiramo yandi mu nkotanyi cyane, ngwino twijyanire, ongera uyizamure DJ we. DJ aragiye se? Shyiramo inkotanyi cyane twijyanire na Jean Marie Vianney. Izi twigendere. Ubundi rero umukwe amaze gukwa zigashimwa, Zamuka ahangaha, iyizire nkwereke. Izamuka hariya. Iyo ntebe ya kabiri nuhagera uhagarare. Iya kabiri ye, banza urebe umuryango mwagendanye ugira uti ikimenyetso cy'uko ibintu byaciye mubibereke unabashimire kandi umuryango mwagendanye ko muyakoma neza cyane. DJ nyorohereza gatoya uriya we uriya ni mukuru wawe wambaye ishati y'umukara yarahagutanze ndabizi, naza gusangira aho ngaho nanjye wangira intoranywa naguhitamo. Ye musange hariya, abandi musigaye muhagare neza mwiyereke shobuja, ntawe ugiye inyuma y'undi, murahindura umurongo nyine, ntawe ugiye mu bitugu by'undi, mukore umurongo umwe mumureba aho Jamare ageze hariya. Jamare abanza bareba mu mutwe mwese nyine kubera ko arabasumba, yageze mu yindi ntera. Ufite umugore wowe kwivuga n'isoni barakubenze, nta mugabo upfa adasebye, humura bakubenga aho uzabona uwawe. Wowe se uramufite? Byarakomeye, byaranze. Nawe se ufite umugore? Kuvuga buhoro nkaho se atari neza. Uramufite, genda wicare hariya rwose, genda wicare hariya. Mushimire uyu mugabo rwose uhamye ufite umugore. Nawe icara hariya rero, icara hariya, ntureba. Abo basigaye hano babiri kumurebana nabi se mana, byarakomeye. Muhumure buri wese agira samudi yiwe, namwe muzabibuke. Aba basigaye hano nta mugabo barimo, uko ari babiri. Egera uriya kugira inama uko byagenze, nawe egera uriya. Kandi muhumure mukayendazana abakobwa beza muganire, ariko ubura ubwenge Imana izamureka. Irene nabo mwagendanye umuca akabogi rero mbacungura amaguru. Abagutanze kubona izuba, dore wabakuriye mu maso, bakuzi neza. Iyo bavuze ibyiruka ryawe mu mico n'ingiro bikuranga, ubu muziranenge nibyo kukuriranga, kandi ntabwo wivanga. Uru rugero mu rungano rwawe nukuri kukugira ibanga, kandi ntabwo wirata. Uru rugero mu nshuti zawe, uru rugero mu mico no mu myitwarire, arahirwa uwo mukomezanije urugendo. Uru rugero mu batuzi twubaha, mu rukundo ni wowe cyitegererezo. Reka sabe basaza ba Sandrine mwe muhunijeho mushiki wanyu gato. Sandrine gera hino muramutse. Uraho. Yesu ashimwe. Urakoze. Rero urabona ko twari turi mu gitaramo, igitaramo twarimo turi kumenyera abana amarezi kugira ngo ejo batazasomesha ibaruwa, twumva abavunyisha usanga ni isibo ngari irangajwe imbere n'umubyeyi Jean Paul. Tubaha umwanya, tumaze kubaha umwanya baduteretse inzoga y'intwererano ijya mu zindi, agira ati iyi nzoga ntabwo ari ikinege, yahamagara indi. Twamuhaye umwanya aterekamo indi, bayikuraho urukoma turayisogongera. Mu gihe tumuhaye umwanya Agira ati: "Ndagenzwa no gusaba umugeni." Umugeni urabizi ko ari barumuna bawe benshi, twagize ngo baje kudusaba umwe muri abo, ariko atubwira ko ariwe ugeze ikigero. Tugiye kumva twumva avuze izina ryawe. Rero twanyweye inzoga, twabakosheje baradukwera, kandi twazishimye zagiye mu zindi. Uranyemerera ubere uriya muryango wose icongo? Nubinyemerera urabyemera? Yego. Urakoze cyane. Umuhungu se witwa Jemuvu uramuzi? Ndamuzi. Jean Paul Gejuru, bakwegeze ka gacuma k'amagambo bari kuza tuganira. Ndagafite wa mfura we. Sandrine wari usanzwe umuzi? Oya. Nari ngeze ngo usanzwe umuzi ngo. Oya, ni impamo. Ubwo nari guhita ngira ikibazo yuko ka kageso kataracika. Oya, ni impamo pe. Ngaho rero mwisubire mu maboko, isubire mu maboko ya basaza bawe. Ese wamuretse akabanza nkamuramutsa? Oya, wabanje ukikiranura n'abo bari iburyo n'ibumoso. Oya, ntabwo ari ibyo, sijye bireba ahubwo umva nyakubyara. Ndagira ngo mu izina ry'umuryango munshyikirize umugeni nasabye, muramutse nigendere. Uwikiranura nawe ari yari njye ni ukumuramutsa gusa. None se Jean Paul, wahereye ku nkingi y'iburyo ukayiramutsa, ubundi ukaza kubona ko naguhaye rugari? Nibyo wavugaga? Nibyo, wagiye ngo hari ibindi. Nabonaga bameze nk'amayesikoti. Oya, nase urabona Sandrine ameze nk'ikimene cy'inyanya batangira ubusa. Si ibyo se sha, icecekere sha. Papa wawe buriya ndamuzi. Uraho ye, mukomere. Ariko ndabona mwafashe mwakomeje byabara kari harya. Jean Marie, yewe Jean Marie we, ngwino igire hejuru, igire hejuru sha, igire hejuru. Ndabwira abasaza ba Sandrine, niba munyuzwe mufate ikiganza mumuhuze na Irene, ubundi mukurikirane ibirori nk'abandi cyangwa mujye kwahirira inyana. Bati rero ibindi mwirwarize, Irene muhobera umugwe mwumva uko ubaye rwose. Ntureba abandi bana ariko sheri karamishu dore nibereye. Yego, hari abatabibonye neza. Irene, ngaho hobera Sandrine, umuhobera umuhwerere mwumva uko ubaye. Ngaho rero yego sha sheri karamishu, ibintu byaciyemo cyane rwose. Yego yego, izo mpundu noneho z'uruzungu mujye ati sheri nyakira ururabyo rero, uko rutoshye bari kuzahora utoshye nawe, ureke abatazi gutetesha abafasha babo, kandi Imana yarabahaye amata mateye imitoma. Irene jya ucishamo umwenyura, ufite umugore mwiza, sibyo? Marine umufashe urwo rurabyo, ifoto mwayitunganyije se mwa basore mwe? Ye, niba mwayitunganije. Irene, icyo kimenyetso kindi ndeba pare yirewe mu mvumba ye, ati nyegereza urwo rutoki rw'urutunda nanjye ndutereho amapingu y'urukundo. Mundebera abagore n'abagabo badashaka gukoma amashyi, turamenya impamvu. Mubancungire gusa, ibindi mwicecekere. Zamura ikiganza hejuru Irene. N'ubu usoza zamura ikiganza hejuru. Ibintu byahinduye isura, mukoma amashyi muyabangira borokatse. Ari nkawe se. Sandrine umubiri n'intobozwa rutoki ni cyaradamaraye n'izina ry'Imana. Irene ati mfitiye impano, ese burya biracyaza? Ati unyemere nkwambike iki kibarisho cy'igihe isaha y'Imana yariye. Ngaho yimwambikire ne neza cyane, ni zahabu nzima no kw'Imana imwambike. Hari uvuze ngo aririmba ngo rabaruta ngo barusha igihe kuririmba. Ubu na Irene nuko yakabaye yavuze ati ubarusha ngewe kwambika iyi saha nziza cyane ya zahabu. Ariko rubanda ntiruzi no gukoma amashyi, rubanda ntibabishobora rwose. Irene ngaho rero. Hari impano Irene yagendanye n'ubundi yo gushimira Sandrine, uyifite nabanza yimumpere. Turajya tujyana aho ni sawa, ariko ntureba se ntabwo kibaye umuhirimbiri noneho kazi aho turabyemeye. Parrain na marraine mugire ku ruhande noneho. Parrain igira ku ruhande. Amafoto wari wemerewe yabaye ayo, ubusigaye ni ba nyir'umuringa. Sa n'umwegera gato Irene, murebe hano mumwenyure, ntabwo uri ku ikosi. Ibyishimo birahenda, wabibonye rero. Yego rata, abandi bana ari nkawe. Hari impano rero Sandrine yateguriye Irene, uyifite nawe abanguke, uyifite nabanguke. Iyo ndirimbo niyo ahakera hashize, ariko iraza igakomeza ikaba nshya. Ese burya yego rata, ati ntwari yanjye igihangange mbere udasumbwa mu basore, nyemera nkwambikiye isaha, wasanze ngukunda tubyeretse imiryango irabishima, yemera ngo ushimire mu ruhame, uri umugabo umenya urugo yashimye, nkaba umugore umenya urugo yashatse, bakushimirire. Mushimire Sandrine mu izina rya Sandrine, dushimire Irene. Yego rata, ye ayo mashyi ajyana n'impundu biba akarusho, ndagapfa iki gihe. Ehehe. Ireka yimwambike yitonze. Numara kuyimwambika ubanze uzamure ikiganza ikimuzamuriye nawe, ariko Irene yereka abantu abiha ibyo kukujinyora amugani. Aha noneho rero Irene, buri wese arebe ku isaha ye, mwese mwitegereze ku isaha yanyu mumwenyura, murebe icyo gihe ryari isanga hareka. No dushaka iyo foto ubyihutisha nta kitwirukanka. Ibyo niba ifoto yatunganye rwose, oroshya gatoya. Noneho ni igihe cyiza cyo kugira ngo Sandrine yereke umuryango, awereke Irene amafoto yose, mumwire tuyafatire hano twemeze, banzu mumpere, ariko andi mafoto yose tuyafatire hano. Yego yego, urwo rurabyo rureba imbere. Ati ntwari yanjye rudasumbwa mu basore, unkundire ngushimire rwose, ibigwi byawe ni ibitabo sinabitonda mu minota, bihamishije iki kimenyetso, iki si igihembo ahubwo nishimwe. Murebe hano Irene, murebe hano. Ye utyo, nubwo rwose wasiritse boshye uri ku ikosi, ariko turahumiriza nta kundi twabigenza rwose. Jya ucishamo mwenyure, abagabo ndabizeye ni abahanga, tuzababwira ngo amafoto yanjye ko yaje narakaye. Yego ngaho mwakire pare munyakirire. Turabwira rero ababyeyi ba Sandrine, turabwira muzehe abasange hariya aramutse abana bamushimire, n'abasange hariya bamushimire. Ubwo rero ujye ushaka akantu kabiherekeza muri volume ngufi cyane, kabiherekeza byonyine ayo magambo ndi kuvuga, tujyane muri uwo mujyo. Muze ngaho tambuka usohoza abana. Yego Sandrine mwana wanjye ndagushimiye, maze uwo musaza aze guhagarara hagati yanyu, uko kubyara bimera nuko hagarara hagati yabo muze, hagarara hagati yabo bana. Hanyuma Irene afata iryo kamba, iyo ngofero, banza yego iyo ngofero cyangwa iryo kamba ryambika uwo mubyeyi, ryambika umubyeyi, ariko ntuze kudutera ibitugu boshye ingabo zatsinzwe, ugerageze ubu ubereretse ku ruhande. Yego rata, saza w'umusirimu cyane, saza musava, mushimire muzaza rwose. Ati niyishyimbo habe mu ivumbi cyangwa mu bunyerere ryo yicumba, igeze ku bantu inteja ryo yicumba mubyeyi. Ntureba muzehe turajya kwica ese nawe arashaka kwikabakaba mu mvumba ye. Ati bana banjye, mbafitiye ubutumwa nabageneye. Ndabizi mwarize menshi murahetura, ariko ubutumwa bwanjye bukubiye muri iyi baruwa, nimunyakirire. Ubwo na mukecuru abasange hano, muzehe atarajya kwicara, turaza gufata ifoto ya bombi bahari. Reka mama abasange hariya. Ye muzehe uhagaze ku ruhande gato, mama nawe atambuke. Ubwuzu bwinshi n'ibyishimo byamusabye. Mukomere amashyi mukecuru atambuka ajya guhesha umugisha abana, muyamukomere cyane rwose. Mbe Sandiri karamema, ubwo se ntureba? Ye maze umaze kubaramutsa uhagarare hagati yabo. Hari amafoto y'umwihariko, burya hari amafoto aba ari umwihariko. Yego, iyi foto muyitunganye ya mukecuru, hanyuma nawe ubampere icyo giseke, iyo mpano Irene yateguriye mabukwe. Mwembi mufasheho Sandrine, mwigize hasi gato uburanga bwa mukecuru mutaza kubuduhisha, ntabwo byarema. Yego, mugenze mutyo. Yego, murakoze cyane. Ngaho muzehe niyegere hariya, dufate iyo foto ya mwembi muri kumwe. Muzehe nahegere nawe. Biriya vaze ntabwo iri kubangamira, uri kureba iri kubangamira vaze? Nta kibazo. Yeee. Mu ifoto nta kibazo iri butere. Ifoto ntari. Murakoze cyane. Hanyuma tubwire Boniface nawe abasange hano. Mukecuru umugeni ari gutanga impano ye, Boniface yigire bugufi nawe aze bamushimire. Boniface nawe yitegure, ndetse na data wacu Protogene baraza gukurikirana. Jamo hagati y'igitego. Yego, reka abamukecuru bajye kwicara, mukecuru na muzehe bajye kwicara. Boniface nawe bamushimire ufite impano. Buri wese ajya areba impano izina ryanditseho bijyanirane kugira ngo bize kwihuta. Ufite ya Boniface natambuke, ndetse na Protogene baraza gukurikirana. Nshaka kukwereka famille. Yego. Urabibaza umuntu wabaranjyaniye umutima n'uyu n'uyu. I'm so proud of you. It's you and me. Ubwo ni igihe cyiza ngo Irene bamwereke umuryango, nawe ati mu bupfura natojwe no mu muco nashimye, reka nshimire aba babyeyi. Boniface bati iyi nshyimbo jya uyicumba muzehe, turagukunda cyane. Yego yego yego. Hanyuma tubwire Protogene, mu gihe Boniface ajya kwicara, Protogene nawe aseruke. Yego yego, babyeyi beza. Protogene nyuma ye haza uwitwa Nyirarudodo, bamushimire nawe. Jamo hagati. So magnetic. Ni wowe standard yanjye. Yego Protogene avuga ati bana buretse kugenda bagushimire nibo baguhamagaye mubyeyi. Ariko kubera umubyeyi umenya igikwiye abana. Bati rero mubyeyi turagushimiye cyane rwose, mwarakoze. Iki ni igihe kigeze ngo murye ku mbuto z'igiti mwateye, mwarakoze. Reka ajye kwicara Protogene. Wa mubyeyi Nyirarudodo niba yahageze nawe ahagere. Yego yego yego, turaza kubwira abamasenge witwa Kiremensiya abanguke nawe bamushimire. Kantarama Mukaruhigi, ndagira ngo bamasenge nabo babe biteguye baze bashimirwe mu ruhame. Yego, bamasenge babanguke, murakoze cyane. Umunsi yamanutse. Reka dushimire bamasenge, uwitwa Kirimensiya Majyoni Kantarama na Mukaruhigi. Reka bashimirwe umwe umwe. You be my comfort zone. Est-ce my boo, I'm closer to you, 'cause we meant to be together. Na bimwe witabitona, cyabikora, yes, we meant to be together. Est-ce my boo, I'm closer to you, 'cause we need to be together. Bamasenge nibabisoza bahawe impano zabo, turaza guhindura umuvuno, hanyuma Sandrine bamwereke umuryango. Look me in the eyes, kubesha sinakusha. Bamasenge, Sorry for the guy. uko twabavuze amazina yabo bombi, babanze bahabwe impano zabo, hanyuma hari izindi mpano tuza gutanga mu kindi cyiciro, atari uko zidahari, ahubwo hari abo tuza kuziha mu kindi cyiciro. Reka tubanze dushimire ba masenge, ndavuga ku ruhande rwa Sandrine, izindi nazo tuziraza gufata undi mwanya wazo. Yego. Amaze kububona abasha kuba mu isi namubona. I hope you see that in my eyes. Iyo ubuzima bwangora, wowe ngufite by my side, you be my comfort zone. Est-ce que my boo, never closer to you, 'cause we meant to be together. Na bimwe witabitona, yes, we need to be together. Amafoto ya bamasenge n'izo mpano zabo, ntekereza ko mujye gusoza kuzibaha. Uwo niba mwamaze kuyimuhiye, iba itanaboneka muri cya cyiciro kindi twaza kuyimuha. Ibaye itaboneka twaza kuyimuha mu kindi cyiciro. Yego. Buri wese areba impano n'izina ryanditseho, biraza kudufasha kwihutisha uyu mwanya nimubikora mutyo. Simfite amagambo Hanyuma yabivuga uko mbitekereza, buri inzozi zanjye za kumanywa, mbese mbyite paradizo, singitandukanye umunsi nijoro, kuko Yego, hasigaye umwe. Akazuba Niba nawe yaje mwe, impano turi kuzigendamo gake kandi dufite nyinshi, dufite nyinshi, ndagira ngo bikorwe vuba. Tonight, my desire, my reason to live, darling, you. I have a malaika, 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 malaika. Tumaze iminsi turatanga nyuma yo kwerekana abana mbere yuko Malaika, njye mfite akamalayika. Malaika, malaika. Yego, hanyuma y'uyu masenge tugiye guhindura umuvuno, twerekeza umuryango wa Irene. Bivuga kenshi yo wahoya ntibishira. Ufite impano y'uriya mubyeyi, mubanguke cyane. Ese mbwira, ujya ubikunda ko njye mba numva nakuririmba ugajya nyivuga imitoma yo nzozi zanjye uramoniye. Bareka ntamu wendera. Nakupenda. Hano nari kukomereza. My desire. Wenda mfata cyangwa impano ngenda nakatira, nzazishyira mu mafoto nkashyiramo aho. Nta n'iribi ngo n'ubundi uramuherekeza. Oya, ni 128. Malaika, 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 malaika. Njye mfite akamalayika, malaika, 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 malaika. Nzahorana nawe, umutima wanjye urawufite, baby, malaika. Yego, bijoroshya gatoya. Noneho hari impano tuza gutanga mu cyiciro cya kabiri ku muryango wa Sandrine. Reka tube tuzizigamye kuko ni benshi bo gushimirwa, turaza kubikora mu cyiciro cya kabiri. Ahubwo reka duhindure umuvuno, twerekeze umuryango wa Jean Marie Vianney, tubwire muzehe abasange hariya bamushimire. Reka muzehe abasange hariya bamushimire. Turi kugenda tunabahagarika gutya. YegoB.com. Sinzi igihe nsigaje ku isi, sinzi umubare. Uhagarare hagati yabo muzehe, hagarara hagati y'abana bagushimire, bagushimire. Ati chéri, bigire mu izina ryanjye, njye sinahanga ruhanga rw'uyu mubyeyi, reka bigire mu izina ryawe. Yego, mushimire umusaza. Bati n'igishyimbo y'uyicumba. Umutima wanjye wawuhinduye iriba. Yego, tubwire na mukecuru abasange hariya, Mariya abasange hariya. Yawe inkoraho ntashyikira, umva ndagukunda. Yego, muzehe abahagaze ku ruhande, turaza gufata ifoto ye na mukecuru bari kumwe, aba ari ku ruhande. Umva naguhobera gusa ngatuza, urukundo rwanjye irubavu. Ibyo ntukabishidikanya. Mukecuru atambuke. Ndagukunda. Ye, baramutse, baramutse. Yego mwana wa, ntureba se kare kose se? Ye kazana rwose ungana na nyirabukwe, ni ukuri rwose ibyo turabishimye, turabishimye. Ati mwana wa, ngwino, ngibi ibyo nari ntegereje. Yego, mumushimire umubyeyi uje ubwuzu, avuga ati bana ba, ndanezerewe cyane. Yego, murakoze, murakoze. Nawe rero afite uko yagiye, iyo mpano ye muyifate, muyimushyikirize. Pare, banza wakire kiriya giseke, banza wakire umukecuru, nawe banze ashimira abana. Akebo nigeramwo kandi kagiye wamugarura. Ye, hanyuma tuzofata ifoto ya bombi bari kumwe. Murakoze cyane. Reka muzehe yegeraho tumushimire. Nkumva nagurobera gusa ngatuza urukundo rwawe, irubavu rwawe, ibyo ntukabishidikanyeho. Murakoze cyane. Reka ababyeyi bajye kwicara kandi mwarakoze. Basaga basangirangendo kandi dusangiye isano, muhorane amahoro n'umuhondo, muhorane amahoro n'amahirwe, kandi muhorane amata ku ruhimbi. Uri ndamutahira. Ndi umushibizi washize ubwoba nkaba rutendukana ruto rwa mugabo, nyiragiye nyinshi ndabizi. Ngiye kwa Nkubita y'Imanzi, kwa Nyirabigwi iwabo wa Mutara, ndetse ngeze mu Buganza bugaba amariza ndaziragira ndazizi. Waturutse mu buhe bwatsi wa Mutahira? Ngo ni umusore usobanutse wasangijwe n'umuco nyarwanda, indi muremure, indi gasongo, nakandagira amabuye agatura guma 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 guma. Iyo maze ni muremure nanone munize umwanya tubanze turamutse umutahira, kumve ko ariwe twugaye amaturo gutaramana nawe. Muraho muraho. Databuja nabivuze akagabo ndagashusha numva ntigafatika. Databuja akagabo nikongera kunuka ndagatuka bikarenga. Databuja rwo gupfura iwacu turadogera aho kutugarukira sibwo ko ngo ndata amabondo nkawe. Numvise umutara aragira inka icyenda mbaragira icyenda we ni iya cumi. Niba ni iya cumi na cumi nayo ngasabwa kuko natari n'iya cumi ahubwo naje kuvuga amazina yazo. Unyemereye nkwisha buri kintu kimwe mu gitsinda turabona gutaramana. Uriteguye? Nditeguye. Uri tayari? Ndi tayari. Shyiraho. Ish, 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 ish. Wewe Mutahira wanyumvishe ko nkomeye. Databuja numvise umutara n'umutaramyi nkanjye. Imaze munyemerere nanone tuze guhera ku mamba tuze gusozeza ku mazina yazo. Ngabo ye ngabo nzi izi nka nziza y'Imana ibara agahinda. Ni ingabo ikandagira ibiti bigaturika amabuye agatutubikana. Ngabo tugira abatongana ngo ntibaturana. Yaba urugo ruvuga umugabo mu gitondo ngo rwavuze umuhoro. Ariko se mwana kuko mutanga amashyi ntabwo muzi ko abashinzwe bamuzi ku isaha ifite amatungo abashumba ku ishyamba abagore basiganiye kugemura inyenyeri igitaka z'igitondo igitaka mwibasiriza y'amayaga z'abandi basindagiza amagambo. Nayiragiye umucyamo hose acyamura amabondo. Dore ko ubwatsi bwayiryoheye arama nzira nkaho ubwayimaze agahinda nabwise amahindura kare. Ruhanga runacobwe ruhanga ko kwa Muganza zirabomba yitwa indangamirwa n'indenga abagabo rukara rw'indahangarwa yacyuye umutaho. Ngo niko baduharanira ururwayi rwa Nyamugabe mugaragara rwa Nkuba y'Abiraro bazaramba ku mugisha. Inone ntabicurungu rero banyuzwe ababyeyi umutamba tukabasanganiza ingoma. Idore impundu ziravuza urwunge ubuhire buheta ubuhatsi. Kubwana ntegeka na gitambwe na gitamanzura mbere. Icubane ntugacubangane, gicaniro cy'inka ntukarara umuriro, mugore mwiza ntukarara umugabo, imfizi nziza ntukarara isumba. Ngo mukobwa mwiza ntiwihebe wenda nawe irembo rizagobora. Databuja abashumba tugira imigenzo n'imigisha. Hari ukuntu tuvuga inka bakagira ngo ntituzizi. Tuvuga inka ntabwo inkwavu cyangwa ihene. Nimuremerere nanone. Nanjye rutabizamuka rwa Mabuka nagira inganga rimwe n'ingabo yavukiye kwa Mutara icyura umugisha ndayibona igeze mu Buganza mugabo Mariza mayisha kugera i Buganza iyivunika rivunikaka. Ingabire ingabire itanga izindi yivurirwa ingabire urundi ati n'amajyepfo ndagera. Ingabire ingabire itanga izindi kwa Nkubita y'Imana ntakangwa ingabire izindi vuna umuheto. Yivuna amanzi iranzirira mu mugisha. Maze rero databuja, mwumvishe mvuga inka mukagira ngo ni imwe muri zo, nimunyemere ishongore kwa data. Durugaba durugango ruganira durugwiza kunesha. Tubyitatura amatara nitwa Cyamatare, nyamugenda mumese ngera mwante inyambo yogeye. Maze nimunyemere hano ducutse. Mucutse, mucutse. Maze rero databuja, igihe kirageze ngo mwikubite imbere usabe ubuhushya nkoze urugabo rw'ingofero yanjye, umbabarire umere umugisha inkoni. Iyo nkuye ntabwo wakoze ukikoza, ndabizi ko uzi n'amazina yazo. Maze rero databuja, umere umugisha inkoni, niko ntaziranga rwiza nk'urwa data, tuzatarama n'ubutanya kugira Imana. Maze rero databuja, namusumbazwa n'ibicuba bubiri, cyo nyongera n'aka nkajyana. Maze rero databuja, abashumba tuba twarikoreye imitavu, ntabwo bashobora kwikorera ibyo kunywa mu nkunduro n'izo mwari. Imani y'urukundo rero bambe, Imani y'urukundo rero bambe, ndamuzi rero shenge, yabaye inka y'urukundo kabewa inka. Naniwe mahoro andagije umutima, niringiye yuko ntazamubura kuko turi kumwe iteka. Akabando k'iminsi burya gacibwa, icyo ushaka kuragiharanira byagera aho bikomeye. Okay, murakoze. Uko mwampaye umukobwa wanyu atayikwaje. Ndabona Jean Marie na Sandrine basa neza, reka bahuze ibiganza bagushimire. Ni impamo. Uwashyingira yashyingira umuryango mwamwe mweravuze ngo nawe kugira ngo uzandatire inkongoro, ahubwo uzandatire uwazinyoye. Wazinyoye. Ndabona Sandrine ni umukobwa wanjye, ariko inkongoro mwamureresheje zaramuhamye. Jama, reka bahuze ibiganza bashimire Jean Marie. Muhuze ibiganza dushimire Jean Marie. Safari mpore kandi. Ubwo naguhekeraga narakubwiye ngo umwana wanjye ni muzirankoni. Ni impamo. Ariko nizere ko ya nkoni natanze uburenganzira itatera umubyimba, ahubwo tuma umukobwa yambara amariniyeri tugaterwa ishema no kwibona ifoto. Umuhungu wawe yarayimuhaye. Nimba yarayimuhaye rero, twereke ibyamukomotse urukigi. Ntabwo yayimuhaye gusa, yarayimuhase. Okay, ngaho rero nyereke ibyabakomotse urukigi, uwo mugisha nzawe. Ndavuga inkoni. Ni inkoni. Nuko ariko kandi wa mugisha wanyu ni kimwe n'uwacu. Imana yatanze umugisha w'uburyo bwose, maze bagira ababakomoka urukiryi. Ndagira ngo nabo bakumurikire ku mugaragaro. Bana bacu, muhaguruke, aba abuzukuru muri uyu muryango ntureba se. Bose nibaze, nibatambuke bo baze mbaramutse. Abana bo nibaze ubaramutse. Ariko bagendane n'ababyeyi babo ntacyo Yego, bitwaye. Si ibyo se basigana se ugira ngo ye ni abana b'umugisha rwose. Ni umwanda uturuka ku Uwiteka, niko ijambo ry'Imana rivuga. Habanza umukuru. Umukuru ni uyu. Uraho neza mwuzukuru? Yesu ashimwe. Amen. Murumuna we amukurikire. Murumuna we. Uraho neza mukobwa mwiza? Yesu ashimwe. Uraho neza kibondo nzobe idahanda? Uraho, uraho neza musore w'imbavu ndende? Yego, reka njyemo hagati nifotozanye n'abuzukuru, kuko aba ngaba nibo bazasi. Ngwino nawe ariko. Nanjye ndaba hafi aho kugira ngo se. Yego, maze abari aha twese duhuze ibiganza tubashimire. Yego, aba ni abuzukuru. Safa. Mpore kandi. Ni ukureka ngushimire ko umuhungu wa Jean Marie ni umukozi ku murimo, biragaragara. Imana imuha umugisha. Burya ngo ni nawe Imana yemera. Ni nawe Imana yemera, kandi n'umukobwa wacu yamubereye imbuto nzima. Ni ukuri mukomerezaho rero babyeyi. Aha murakoze. Reka basabe babyeyi. Umunyarwanda yavuze ngo gukora mu ntoki z'umubyeyi ntagire icyo aha abana, akenshi bazita intoki z'umubyeyi gito. Ngaho mukorewe muri rwa ruhago, maze mushimire abo bana. Out zoom kugira ngo bose. Yego, hera ku mukuru, mwakire, ntihagire usangira n'undi. Komeza utambuke ugende uhereza n'abandi. Yego. Murakoze. Safa. Mpore kandi. Aba bana bose bageze ikigero cyo gutangira ishuri. Yego. Aya ni amakayi ba sekuru na nyirakuru kubamenyera, kugira ngo mwese ngo nimuze mukoreho kuri ayo marezi mukecuru agiye kubaha. Murakoze cyane. Noneho ndasaba hari n'imbuto bateguye, reka bazibegereze. Ubwo ndagira ngo tuvireho rimwe. Musi tumusubize aka gacuma k'amagambo, ibindi abisokoza uko biri. Kandi igihe niwumva kigeze cyo kujya kuvuga amacumu, mbere yo kugira ngo duhe Musi umwanya rwose uze kuvuga iri kubanda, nanjye nditeguye kuguherekeza. Ese wabivugira aha ko nashyugumbwaga? Ntacyo bitwaye. Ndagira ngo ngushimire ku mugaragaro imbere y'inshuti ndetse n'imiryango, kandi ngushimire ko kuva kera na kare wambereye imfura rwose. Hanyuma umbwirire umuryango wagutumye uti muri intore z'intoranywa kandi muri imfura cyane. Ariko nanagusabe mu kanya kari buze, dore ndisaziye kandi nagendanye n'abasaza, uze kudushakira twa tubando twacu twazanye, maze imfura y'iwacu nuza kubishima kuko nkugiriyeho umugisha, unyemerere numbwira ko utubando twageze ku bikingi by'amarembo, nanjye unyemerere umuryango wacu tubasabire umugisha. Urakoze rero. Mpore. Nabyumvise kandi muteze yombi. Ariko ababyeyi baragira bati abana, abuzukuru, buri mwana wese bamugeneye itungo rigufi. Yego. Buri mwana wese, umwuzukuru wese bamugeneye itungo rigufi. Mwahuje ibiganza mukabashimira. Ntabwo bose ari itungo rigufi, buri muntu bamugeneye ubwe. Rero nabyumvise. Turaza kuguherekeza kandi uruhisho impamvu uza kugeza mu muryango wa Jacques ndayikumenyera. Yego, igihe nikigera turanamanama muze kuguherekeza, ariko mbere ya byose reka mbanze nshimire umuhungu wanjye MC wakoze. Reka ngushimire mu gitaramo kugira ngo iyo nganzo itazahuga, ugende uze kuyikubiraho urugondo, uze kuyigeza iwawe mukaba wamenya aho wari uri. Ndagushimiye. Murakoze. Sinzi niba hari abageneye abana impano, ariko niba badahari, hari abantu tutahaye impano kare tugira ngo tuzibahe none, ariko n'undi ufite impano yageneye aba bana ntabwo tubura kuza kuyimuha. Ndagira ngo duhamagare aho twari tugereje kare, hari bakuru ba Sandrine, uwitwa Batamuriza na Karigirwa. Niba bahari nibaze bakira impano babateguriye, bajye babanguka none. Muze ko umusaza Safari akeneye kujya kuvuga amacumu, ndetse na Jacques akaza gusigara namanama n'umuryango bareba ibyagenze neza ngo bazabikomeze, bitagenze neza bazashakirwe igisubizo. Buretse gato turebe umuntu wese andebera impano n'izina ryanditseho. Duhereye kuri bakuru ba Sandrine, witwa Batamuriza na Karigirwa, babanguke. Nibahagera mujye mumbwira tumenye ko bavuyeho. Ubwo na barumuna be baraza kubakurikira. Ye, abari guha abana impano muzibahe rwose, muzibahate cyane. Abuzukuru, umuryango wungutse abuzukuru, wungutse amaboko. Barumuna ba Sandrine nabo, Uwiragiye na Jeannette, baraza gukurikiraho, bigende bityo. Ngaho reka bikorwe bityo. DJ komeza utsibureho gahoro, noneho gahoro, ariko gahoro tujyanirane. Yes, dukomeze izo mpano tuzihe abana, tuzihe Sandrine, tuzihe abuzukuru, tuzihe buri wese uko wamugeneye. Nuza gukenera icyo avuga ntituza kumwima umwanya, ariko bikorwe bityo. Buretse wowe habanze ziriya zaje zigamije intego yo gushimira bariya bana bungutse cyangwa se umuryango wungutse amaboko. Yego, murakoze cyane, bikorwe vuba. Abasare nabo ngo baradutegereje, abo twasanga amasaha yo kwambutsa yarenze, ariko muhumure, uru ni urugo rugari twabacumbikira, muhumure cyane. Niba impano rusange rero, abaha abana bigire ku ruhande gato. Mare nabo bana banyigirize ku ruhande, noneho ababagenera impano bajye babasangaho. Tubwire bakuru ba Sandrine, Uwiragiye, bakuru be barimo Batamuriza na Karigirwa. Batamuriza yaje, yahageze, impano twayimuhaye se? Karigirwa ntabwo arahagera. Ye, nahagera mumbwire. Reka tubwire Uwiragiye. Uwiragiye banguka atera intambwe ndende, na Jeannette kandi aze kuba bugufi. Begere baguhe impano yawe, barakuzirikanye kuri uyu munsi, bati Uwiragiye murumuna wanjye ndagukunda kandi urabizi, iyi ni impano twaguteguriye nge na Jean Marie. Urakoze cyane. Jeannette nawe igire bugufi. Noneho basaza ba Sandrine barimo ni Suwera, Nizeyimana, Ngabire, Aishakiye, Lambert, Itangishaka, Elisa na Iradukunda, namwe mwe bugufi. Nyuma ya Jeannette basaza be bazire rimwe, turajya tubaha buri wese iye, wenda hanyuma dufate ifoto yanyu mwese muri kumwe. Urakoze cyane basaza be. Ni Suwera tera intambwe, ni Suwera, Nizeyimana, Ngabire, Aishakiye, Lambert, Itangishaka, Elisa na Iradukunda. Izo mpano zabo murebe ko muzifite. Yes, abo basaza ba Sandrine mugerageza kubanguka mutera intambwe ndende. Yego Ngabire urakoze, ayishakiye akurikireho. Yego mubikore mutyo. Urakoze cyane ayishakiye. Ramberi nawe yitegure, ashakiye avuga ati ntabwo nagenda ntyo gusa. Ndabashimiye muduhaye ibirori mu muryango, murakoze. Rambi banguka itanga ishaka yitegure. Elisa na Iradukunda itanga ishaka. Ye buhoro buhoro iyo kugutekereza biba bimanura inyenyeri. Tanga ishaka niwe ukurikiyeho. Elisa na Iradukunda mwitegure. Nizeyimana naboneka, ntekereza ko impano ye tutayitanze, naboneka mutubwire. Nkora mu bitekerezo, oh baby baby oh baby. Elisa nabanguka begere niwe ukurikiyeho. Nejejwe no kugukunda siba. Hanyuma babyara ba Sandrine namwe mwitegure, uwitwa Claudine, Noella na Musabyimana mube mwiteguyeho mwicaye, namwe babatekerejeho. Elisa banguka. Yes, Elisa gangu vuba cyane. Babyara ba Sandrine, Claudina, Noella na Musabimana. Musabimana nawe yitegure. Yego Iradukunda nawe igera bugufi. Iradukunda niba uhari banguka. Nizeyimana sinzi niba yabonetse, ariko naboneka amaze kuyimushyikiriza impano ye. Ubwo babyara ba Sandrine nizere ko biteguye bari bugufi. Murebe impano ya Claudine, murebe iya Noella ndetse n'iya Musabimana. Bikorwe bityo biradufasha kwihutisha umwanya wacu. Ahari wenda twasanga abasare bataragera hakurya y'uruzi. Yego reka tugure Claudine niba yahageze. Nizeyimana yaje se? Claudine impano ye muyimuhe. Ariko video nikoresheje amakiri. Irambye ngo tubone neza ngewe. Ese urabona nubwo ari low light? Kandi urabona nubwo ari low light nta kintu kiraba. Claudine niba yahageze, yego mumumenyere impano ye. Noella nawe akurikireho. Abo ni babyara ba Sandrine. Yego yego Noella mumushyikirize impano ye, nawe yaje ati sinaza imbokoboko imwe imwe muri gahunda. Yego Noella Musabimana yitegure nawe. Musabimana n'impano ye tuyimushyikirize. There's plenty of. I got you, you got me, we got love. Hanyuma nyogokuru Mukarukatsa aho yicaye niba ashobora kugera hano arahagera, ariko n'abatabishoboye turamusanga aho yicaye. Nyogokuru Mukarukatsa turamushimira nyuma ya Musabimana. Yego ibi bikaba bimwe mu ndangagaciro zituranga kuzirikana, kumenya uko ugiriye neza cyane, ukamushimira mu ruhame, ukamugaragaza mu ruhanga, ni byiza cyane. Nyogokuru niba hari Mukarukatsa niba hari yaza, ariko n'aba adahari turaza kuyimushyira. Cyangwa abaye adahari, sinzi ko tutashaka kuyimufatira. Ese yaje? Karigirwa na Nizeyimana, niba bahari baze bazakire nabo nyuma y'uyu mukecuru. Hanyuma iki kivi turi kugitura imusozi, ntabwo tugicumbitse ahubwo turacyusa, kuko intego yacu ya none yari iyi. Nyuma yo gutanga izi mpano, turashimira Imana dushoboje gusoza, ndetse uko twabyifuzaga ni uku. Hanyuma DJ aza kuducurangira umutaho. Yego, Nizeyimana yabonetse se? Karigirwa yabonetse? Ubwo niba ntawe turaza kuzibashyira mu rugo iwabo. Basaza ba Sandrine barashaka guha impano abana, ngaho mubegere baberekezeho kamera. Basaza ba Sandrine barashaka guha impano abishywa babo mu Kinyarwanda cyiza, abishywa babo, ngaho mubagenere ayo makaye nk'uko Jacques yabivuze, bagenere ayo makaramu, bagenere uniform cyangwa impuzankano. Ejo ni ishuri, bazavemo abantu b'abagabo. Aho tugana harasaba ubwenge cyane. Mubamenyere iryo rage ryiza, umurage mwiza, umugisha wa kibyeyi. DJ uteguye ko tubyina umutaho, hari injyana ababyeyi bari bashimye, niyo duhagurukiramo nyuma yo gushima Imana ko yadushoboje gusoza. Hanyuma itangazo ringezeho nuko buri wese imodoka yajemo niyasubiramo, mu rwego rwo kwirinda akavuyo hakagira uwafata umwanya utari uwe. Abagutanze kubona izuba, dore wabakuriye mu maso, bakuzi neza.